made beats on the beats. Urabona kuri iriya ndirimbo kungora iriya beat bari bayifite mu kuvuga ngo iriya ngoma bari bayifite yari yakozwe na producer Made Beat turayikunda turayishima nta instructions bigeze bampa ngo barashaka mu ndirimbo ngo iteye gutya igihe cyo nakoze no kubaha igitekerezo cy'uko indirimbo twayikora hanyuma igitekerezo turakinonosora ndi kumwe na Bruce Melody twemeza ko tugiye gukora indirimbo agastory kaba ku muhungu n'umukobwa bigaragara ko nyine bagorana mu kubyifuzo bya burumwe niba kubyifuzo bya burumwe hajemo kugorana tutereka dukora indirimbo yitwa kungora kungora nanone twabihereye kuri uburyo iriya ngoma igenda uburyo chorus twumvaga yamera twabonye byaba byiza ikozwe n'ijambo rimwe kandi kungora bigwamo turavuga tuti kungora rero niko indirimbo turi buyite Dabikubwira ati rekata